Hello, iyi ni The Focus, aka ni agasobanuye kagufi ariko gasobanutse. Uyu munsi ndakugezaho filime yo mu bwoko bwa mystery yitwa Cradle of Darkness. Wicara ugubwe neza, ndabizi ko uri buryoherwe. Filime yacu itangira mu bihe by'ubu. Twerekwa umukozi w'ikigo cy'abasubira inyuma mu bihe witwa Andrea Collins. Abakorana n'itsinda ry'abahanga bavumbuye uburyo wasubira inyuma mu bihe ugahindura hashize kugira ngo ahazaza habeho amahoro n'ukwishyira ukizana. Tubwirwa amateka y'umugabo witwa Adolf Hitler umaze kwica abasaga miliyoni 60 kugeza amaginga ye. Niyo mpamvu Andrea ahitamo gusubira inyuma mu bihe ngo akure ibishoboka byose Hitler ntakure. Umwe mu bahanga bakorana na Andrea aramuburira amubwira ko ibyo agiye gukora ari misiyo y'ikuzimu. Andrea akamwima amatwi ahubwo akiyemeza gutanga ubuzima bwe ngo atabare ikiremwa muntu. Mu yandi mashusho, Andrea n'itsinda rye bamusubiza inyuma mu bihe bakiga amayeri yo kwinjira mu nyubako yo Adolf Hitler yavukiyemo. Andrea igira umukozi wo mu rugo mushya, gusa ikibazo kiba ari kimwe gusa. Baba bafite amasaha 48 yo gushyira mu ngingo umupango wo kwica Adolf Hitler mbere y'uko umukozi wa nyawe ahagera. Andrea uri ku gitutu gikomeye kubw'uburemere bw'inshingano afite n'ingaruka zavamo aramutse yibeshye cyangwa agatinda yiyemeza gushyira umupango mu ngiro, kuko biba bivuze ko isi y'amahoro iri imbere. Mu yandi mashusho kandi twerekwa Andrea asubizwa inyuma mu bihe aho yisanga mu mujyi wa Branau muri Austria. Aha niho umupango wo guhindura amateka ubigiye gutangirira. Gusubira inyuma mu bihe biba bitera isereri ndetse Andrea akagaragara ari kuruka. Andrea ahura n'umuntu usabiriza akamuha amafaranga. Yajya kugenda agafatwa n'umupolisi umubaza uwo ari we. Kubw'amahirwe Andrea agahimba ikinyoma bakamureka agakomeza. Nyuma y'akanya katari gato Andrea ashakisha aza kugera ku muryango w'iwabo wa Adolf Hitler. Aha ahurira na Alua Hitler, papa wa Hitler yakundaga cyane umwana we. Alua abaza Andrea impamvu aje gukora akazi imbere y'iminsi ibiri yose. Andrea amusubiza ko barangizanyije naho yarari, bityo ahitamo kuza kare. Avuga kandi ko akennye cyane muri iyo minsi. Alua ahereza Andrea urutonde rw'ibyo akora mu rugo, yarurebeho agasanga apanzwe guteka n'isuku gusa, ntabyo kwita ku ruhinja Hitler biba birimo. Abaza papa wa Hitler impamvu adapanzwe kwita ku mwana, agasubizwa ko hari undi mukozi ushinzwe ibyo ngibyo. Uyu mukozi aba yitwa Christine. Amubwira kandi ko amaze gupfusha abana batatu ndetse ko Adolf ari urubyaro rwe rwa kane yarahiye kurwitaho mu buryo bwose bushoboka. Alua abashinja madame we Clara ko ari we nyirabayazana w'impfu z'abana. Iryo joro Andrea acunga abantu bose basinziriye, akabyuka agafata umusego we akerekeza mu cyumba cy'uruhinja Adolf Hitler. Mu gihe Andrea yitegura kwica uru ruhinja, yicirwa na nyina w'umwana Clara. Amubaza icyo akora muri icyo cyumba, Andrea akahita yiterurishwa Hitler abeshya ko yariraga yaraje kumuhoza. Clara arabyemera, dore ko kubw'amategeko y'umugabo we aba atemerewe guterura uruhinja Hitler ngo ataruteza umuvumo w'urupfu. Uruhinja rumaze guceceka, aba bombi barasohoka. Mu kugera muri koridoro bahura n'urusaku rwa papa wa Hitler urimo urasambana n'umukozi urera umwana we. Ibi nyina wa Hitler abwira Andrea ko ntacyo bikimubwiye ndetse ko yamaze kwiyakira. Bukeye bwaho Andrea ari mu kazi ke asabwa na papa wa Hitler ko bajyana mu gitaramo. Andrea abeshya ko arwaye, ahubwo akamusaba ko yajyana na Christine. Alua kuko ahita yisabira Christina uhita ubyemera nta gushidikanya. Andrea ibi biramushimisha cyane kuko aba agiye kubona akanya ko gushyira mu bikorwa gahunda yo kwica Hitler akiri uruhinja. Uwo mugoroba Christina asaba Andrea kureba umwana nibasohoka, akongeraho ko hagize ikiba kuri urwo ruhinja Alua yamwica. Andrea amubaza impamvu aryamana na Alua. Christina akamusubiza ko ngo umunsi umwe bazashakana ndetse ko na Clara yamushatse ari uko umugore we wa mbere apfuye, mu gihe ngo na Clara yari umukozi nawe bisanzwe. Andrea arumirwa agakomeza imirimo ye. Uwo mugoroba Alua na Christina barasohoka. Clara nyina wa Hitler we aba yasinziriye kubera umunaniro. Ibi biha umwanya mwiza Andrea wo kwica Hitler.
yinjira mu cyumba gake agafata karangiti Andrew ariko bitunguranye agira imuhe kwica uruhinja neza neza bikanga Andrew ajya kwa padiri kugisha inama padiri akamuraburiza ahamubwira ko ngo nta muntu kuri iyi si uzazaza uko azagenda Andrew yasubira mu rugo agashaka kumvisha nyina wa Hitler guhungisha umwana nabyo bikanga mu yandi mashusho twerekwa Andrea yacanganyikiwe mu mujyi ahura na papa wa Hitler Arua agatangira kumuganiriza amagambo y'urwango ibi bigaha igitekerezo Andrea cyuko yahagarika ahazaza habi uwo mugoroba Arua Hitler abafite ikirori mu rugo mu gihe ahugiye mu bashyitsi ibi biha Andrea uwundi mwanya mwiza wo gushyira mu bikorwa umupangu Andrea yinjira mu cyumba cy'umwana akamwiba amujyana hafi iriba aho abateganya kumwicira dusubiye kwa Hitler papa we wasaba umwana umukozi yajya mu cyumba kumureba akamubura atangira gushakisha n'ubwoba bwinshi mu kureba mu idirishya abona Andrea yiruka arenga agerageza kumwirukaho Andrea akurira ikiraro mbere yuko Christina amugeraho Andrea arabanza akabitekerezaho ariko akahita simbukira mu mazi afite n'umwana Christina arumirwa ubwoba ari bwose agatangira kurira akiri muri ibyo ariko areba ku ruhande akabona inzererezi ibiri kugwisha umwana wayo arisaka agakusanya amafaranga yose abafite akagura uwo mwana ako kanya itasubirana n'umwana mu kirori abashyitsi bose ntihagire urabuko ariko se wa Hitler abona umuhungu we yahindutse gusa kihangana ntateza amahane imbere y'abashyitsi mu mashusho asoza filme twerekwa umunyabwenge Forest Whitaker uvuga ku nkuru y'ubutwari bwa Andrea Collins no kugerageza gufasha ikiremwa muntu gusa yongeraho ko mu rugendo rwa Andrea rwo kurwanya ikibi Andrea yatumye ahubwo habaho ikindi kibi twerekwa ko wa mwana w'inzererezi yaje kuvamo Adolf Hitler umuyobozi w'abanazi wakoze genocide ya Holocaust ndetse akica amamiliyoni y'abantu sibi gusa kandi kuko yanateje intambara y'akataraboneka mu mateka y'ikiremwa muntu Forest Whitaker avuga ko ibyo wakora byose ngo ugerageze guhindura hashize birangira wishe ibintu kurushaho ku zindi filime nk'izi zisobanuye kanda subscribe like una sharing iyi video ku nshuti zawe tuzahure ubutaha. Iyi ni The Focus. Ciao ciao.